Hello my friends, mbaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nizere ko mumeze neza aho muri hose. Kandi ku bashyashya ndabibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo ibiganiro byacu byose bizakurikiraho tujya dushyiraho bijye bikugeraho neza nta kibazo. Kandi ku basanzwe badukurikirana namwe turabashimira cyane kandi turabakunda. Tubibutsa kandi gukanda share ku yandi ma social medias kugira ngo ibiganiro byacu byose cyangwa se inama tubahereza muje kuzisangiza inshuti zanyu zindi. Kandi ama comment yanyu ni meza cyane ko tuba twishimye kubona ibyo mwifuza cyangwa se ibyo muba mutasobanukiwe tukaza tubibasubiza n'icyo tuba tubereye hano. Uyu munsi rero nabategura ikiganiro cyiza kireba ku muntu wabarakoze mpuzabitsina cyangwa se utari wayikora ibice uko bigenda bikurikirana mu gihe igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kiri kuba ndetse kugera n'igihe kirangiye. Ibyo bice rero nibyo nshaka kutuganiraho uyu munsi. Igice cya mbere ni igice cyo gushaka imibonano mpuzabitsina. Gushaka imibonano mpuzabitsina. Igice cya kabiri ni uburyo bwo kuryoherwa n'imibonano mpuzabitsina. Igice cya gatatu ni ukurangiza. Igice cya kane ari nacyo cya nyuma ni ugusubira mu buzima busanzwe, kuko burya iyo imibonano mpuzabitsina irangiye umuntu asubira mu buzima busanzwe bundi akava mu isi yari arimo. Cyane ko iyo akenshi bavuga ko iyo uri kuryoherwa cyangwa se uri mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina uba wavuye ku isi yacu kubera uba wumva uri ahandi hantu. So rero nshaka gusobanurira ibyo bice kandi uko nabivuze niko bigenda bikurikirana. Habanza kubishaka hagakurikiraho kuryoherwa n'icyo gikorwa, hagakurikiraho kurangiza ndetse no gusubira mu buzima busanzwe. Niko nkuko bigenda bikurikirana. Nshaka rero gusobanurira uko bimeze n'uko ikigenda kibiranga kuri buri ruhande, kuko mu bantu babiri bakora imibonano mpuzabitsina yaba ari umugore cyangwa se umugabo cyangwa se umuhungu cyangwa umukobwa bose ibyo bice bagomba kubicamo. Rero ni kwa kundi uzavuga ati niba hari umwe wagize igice muri ibyo ngibyo atageraho uzumva ko umubiri uzangirika, ntabwo bizaba ari byiza. Rero ni byiza ko ukora imibonano mpuzabitsina n'umuntu akabicamo byose agombe aryoherwe kandi abe yabishaka abanza kubishaka. Ntagusha kuko imibonano mpuzabitsina n'umuntu utabishaka ni ikintu kibi cyane. Wumva ko hari intambwe imwe aba yatarutse bituma icyo gikorwa kitanagenda neza. Kugira ngo igikorwa kigende neza ni uko ibyo bintu byose waba wabanje kubicamo ukabishaka ukaryoherwa n'icyo gikorwa ndetse ukanarangiza. Ntabwo warangiza utaryohewe n'igikorwa, nta nubwo waryoherwa n'igikorwa kandi utabanje kubishaka ngo witegure mu mutwe wawe. So rero igice cya mbere kivuga gushaka imibonano mpuzabitsina ni ikintu gikomeye cyane abantu bagomba kwitaho. Ukamenya niba ubishaka washatse imibonano mpuzabitsina, ukamenya niba n'uwo muri kumwe nawe mugiye gukorana igikorwa nawe yabishatse. Ikintu kizakwereka rero umugabo cyangwa se umusore washatse imibonano mpuzabitsina igitsina cye kizafata umurego, kizafata umurego kandi kiyongere mu burebure ndetse no mu mubyimba no mu bunini kiyongere. Naho umukobwa we azumva mu gitsina cye hazazamo ububere bwinshi mu gitsina cye hatote. Ibyo nibyo bikwereka umukobwa washatse imibonano mpuzabitsina. Naho umusore nakubwiye ko ari igitsina cye cyongera umurego ya gutyo. Noneho ibyo ngibyo nibiba uzamenya ko koko umuntu muri kumwe yashatse imibonano mpuzabitsina. Mugiye mu gikorwa ugomba kubanza kumenya neza niba icyo kintu cyabaye ku muntu mugiye kuyikorana, kuko iyo kitabaye usanga ari nko kumufata ku ngufu cyangwa se gukora ikindi kintu atari kwiyumvamo. Wowe ukabikora ku nyungu zawe gusa, kandi mu by'ukuri igikorwa mugomba kugikora wowe nawe mwese mwanje kubyiyumva, mwese mwanje kubishaka kugira ngo mwiyumvanemo. So rero ntabwo ndibugarukeho gusa, nababwiye inzira wabicishamo kugira ngo niba wumva ushaka imibonano mpuzabitsina kugira ngo n'uwo muri kumwe abishake, hari icyo ubanza kugomba gukora. Rero mu gihe ugiye gutangira gukora igikorwa, niba uri umugabo ugiye kubanza kwinjiza igitsina cyawe mu gitsina cy'umugore wawe, ni ngombwa kubanza kumenya ko yabishatse koko. Apana ibyo guhatiriza, apana kuvuga ati ngenda bishaka ndi kumva nashobora kwihangana, oya, mbanza umenye icyo kimenyetso nakubwiye. Ububobere bwiyongere mu gitsina cy'umugore wawe wumva cya hatose, nibwo uzamenya ko yashatse imibonano mpuzabitsina ukajya watangira igikorwa. Rero ikindi kintu cya kabiri, icyo cya kabiri mu buryo bwo kuryoherwa n'igikorwa, hari ibintu nanone biranga ko umuntu yaryohewe n'igikorwa hagati y'umugabo
cyangwa se y'umugore bose hari ibintu bishobora kwereka ko umuntu yaryohewe n'igikorwa umugabo waryohewe n'igikorwa igitsina cyose cyafashe umurego ariko noneho bizarushaho kandi wumve akubwira n'amagambo meza ibintu byiza akubwira ibintu byiza ndetse n'igitsina cye noneho kirusheho nibwo sahita atangira igikorwa ubwo atangiye igikorwa yumva nyine nawe wabishatse noneho igitsina cye kikarushaho kandi ukumva n'umutima burya kuko iyo mukiyo yundi gikorwa amaraso uko amaraso yarari gutemba mu mubiri bisanzwe ntago ariko biguma ahubwo amaraso noneho arashyuha cyane mu mubiri yamara gushyuha niho muzumva muri guhumeka wese muzahumeka mwihuta ariko ibyo ngibyo ntago bibera rimwe kuko nkuko nabibabwiye mu biganiro by'ubushize umugore ni umuntu utinda cyane umugore aratinda haba mu kuryoherwa n'igikorwa haba mu kurangiza umugore ni umuntu ibyo byose biza nyuma yuko y'umugabo kuko wenda se tugereranyije umugabo niba arangije yakoze yarangije ntabwo yitaye ku by'umugore we umugore wasigaje iminota 15 cyangwa sirenga kugira ngo abe yarangiza so urumva rero umugabo aryoherwa n'igikorwa mbere y'umugore ibyo rero bizakwereka ko umugabo yaryohewe n'igikorwa igihe umutima wawe uri gutera cyane kuko ubwira amagambo meza ndetse n'igitsina cye cyiyongereye hari ukuntu umugabo mushaka kuba muri mpuzabitsina agakuramo igitsina ukabona noneho byiyongereye uko yari ameze yacyuko bisanzwe ntabwo ariko bikimeze ibyo bizakwereka ko igikorwa kiryohewe kandi anagushimire mu gihe muri mpuzabitsina ajya akubwira n'amagambo meza umugore nawe ububobere buziyongera cyane hamwe bavuga ngo iyo umugore umugabo amunyaje akanyara amazi amavangingo menshi ni hamwe azaba yumva yaryohewe cyane yumva yavuye mu isi umugore aba yaryohewe cyane so rero umugore iyo ibyo bintu bibaye uri umugabo ukamunyaza akanyara nicyo kintu nanone kiri mu bintu bikwereka ko umugore igikorwa yakishimiye cyane kandi yumva yageze kuri bwa buryohe ndikubwira aryo kigice cya kabiri kuko kujya mu mibonano mpuzabitsina bibagenze neza mwese hagati yanyu mugomba kumenya ko buri wese ibyo bice byose yabinyuzemo ukabanza kumenya ko yabishatse nyuma yo kubishaka ukamenya ko n'igikorwa yakishimiye koko yagikunze ibyo ni byo rero umuntu acamo mu gihe ari gukora imibonano mpuzabitsina byose agomba kubicamo icyo cya gatatu rero ni cyo kurangiza nuko nawe bakomeje mbibabwira umugabo ahenshi kandi akenshi iyo umugabo atitaye ku mugore ngo babe barangiza rimwe abe yamubaza ati se urumva utararangiza nkomeze iyo umugabo arangiza mbere y'umugore ntabwo bashobora kurangiriza rimwe n'icyo gihe ikintu cyo kurangiza rero umugabo byamye byose biri kuba ari guhumeka cyane ubona sinzi yahindutse no mu maso ubona ko yahindutse noneho aragira yongeza umurego akihuta agashyiramo ingufu nk'uko ntabwo akomeza akora gake kuko aba ari kumva agiye kurangiza intanga zigiye gusohoka gake nyine ari kurwana nazo kugira ngo zisohoke so akora yihuta niba akoraga gake arihuta kandi wumve noneho no guhumeka cyane nabyo urabyumva bimwegereye urabyumva no mu maso ukabona sinzi ukuntu abaye ku buryo nihandi ushobora gusaba umuntu ikintu tuvuga urugero usabye ikintu umugabo wawe ahise akikwemera kuko ntabwo aba ari gutekereza ikindi kintu uretse icyo ngicyo cyonyine aba yumva atazi nawe nyine atari mu isi icyo kintu nacyo iyo umugabo yongeje umurego ni ikintu uri umugore w'umugabo kizagaruka ku mugabo wawe uko bisa kose agiye kurangiza ku mugore rero ku mugore rugongo ye isubira inyuma kuko iba yaje imbere muri cya gihe abashatse imibonano mpuzabitsina rugongo iba yaje imbere noneho aho ngaho iyo agiye kurangiza isubira inyuma ndetse abagore akenshi bahuza n'induru akumva afite uburyohe bwinshi akavuza induru akanosha umugabo bari kumwe akamubwira amagambo meza ati shenda ndagukunda ibikintu bike akamusezeranya n'ibintu byiza cyane so rero icyo ni cyo kimenyetso nanone kizakora ko niba uri umugabo uwo mugore wawe muri kubona mpuzabitsina agiye kurangiza mu gihe utabibonye uzamenye ko umugore wawe ntabwo yigeze arangiza mu gihe atavuga induru agufate akora ibyo bimenyetso byose wumva umutima we nawe utera cyane kuko nababwiye ko amaraso aba ari kwihuta cyane amaraso yongera kugenda gake iyo mugeze muri cya gice cya nyuma cyo gusubira mu buzima busanzwe
So rero umugore ibyo nabyo biri mu bintu byakwereka ko agiye mu gikorwa cyo kurangiza. So niba yishimiye igikorwa hageraho n'igihe arangize ko ntago biri bukomeze gutyo. Igice cya kane rero ari na kumusozo rero ibyo bimaze kubabwira ni uburyo bune cyangwa se n'intambwe nye umuntu acamo mu byari mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina agomba gucamo kugira ngo yumve umubiri we umeze neza. Rero ntago umwe agomba kubinyuramo unda areke kubinyuramo nk'abagabo kenshi ugasanga yaryohewe n'igikorwa yari yanabishatse ariko ntiyite ku umugore wiwe yumva yaryohewe n'igikorwa cyangwa se yarangije. Rero uri umuntu w'umugabo ukabona umugore wawe ntiyarangije ushobora kuba warangije ariko ukomeza ugakora ukongera ugakora agakuka kabiri kugira ngo umugore wawe nawe abe yarangiza biba byiza cyane. So rero ku muntu utari uzi uko bigenda mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina utari wayikora cyangwa se undi muntu nanone ushobora kuba yarayikoze ariko akatazi ukuntu bikurikirana ni uko nguko ubanza kubishaka ndetse ukaryoherwa n'igikorwa hakabaho igihe cyo kurangiza ndetse no gusubira mu buzima busanzwe mu gihe byose birangiye. Hari igitekerezo cyangwa se ikindi wumva wavuga comment hasi kugira ngo bidufashe kumenya ibindi nanone kuko turafashanya nibyo byiza. So ndabashimiye rero kuba mwakurikiranye ikiganiro. Bye bye, nawe ubutanda bakunda cyane.